Родился? Родился. Шай, зубас. Зуба, мне не гдёс, карит, девча, дёсэ. Какой через отец? А как кирговый? А, не надо, не надо, ты отчаешь. Когда ты охуел, да? Umusaza se wo muheruka wa musaza wawe ko nigeze kumva ngo yagiye kwiga hanze ntagaragaruka azagaruka mu cya cyumweru cyangwa umunsi wohereza dese umunsi wohereza cyane muheruka hashize igihe kinini aza kutari kumva Ndi kumwe nta kibazo. Fata ku kaji umwe n'akandi nta kibazo. Ariko hano uvuye ni kuri wa muno. Ndi kumwe. Ok. Ukarya nta kibazo ariko. Ndi nyine soma. Ma, mbese waje? Kwe na kuza wajini Turi ini wa mshu ya wajina kufira Kahama Shari, daishi Kisi si mamu, kumisome kukugusu Iji ni mshu ya wajini ma Uyo mnyaka sofunze aziraguri yako Urambo siwe wamufungishije imyaka yose amazemo none se urabizi ayo mateka rwose tugomba kuyibagirwa sibyo tugomba kuyibagirwa kuko ibyo guturimo urambo wamuhamagare uriyuca mu politiki kuma mama ashakamo akuma yanywa mu bunyobwa bukuma mamateke shika mu nzozi zikuma uriya n'ubwoko bubi mama akamubwire singari hari yende muzane tumeze ane bwa bunyobwa Murumuna wanjye ahinze yarahepfo ndebe ko bwumva reka ducishe muri bya bigori nahinze yarahepfo turebe ko byumva byumva uwo munsi se reka da bigenda byuma gake gake ubundi mbega munyuzemo ndebe ko byumva reka ma ese uwo manyine birumva nasi kumuze gake y'umwaka ni ubwoko bubi mama reka nkubwire rero icyo mupfa ndakiza sibyo nuko papa yakoze amakosa ni amakosa yakoze agenda yica umuryango we wawe yagombaga kubihanirwa kuko aricyo cyaha yakoze sibyo ubu iki gihe rero kubera ko gahunda ya leta ndetse ko no gusaba imbabazi papa niba yasabye imbabazi akaba yarafunguwe iki nicyo gihe cyo kuba twe nk'urubyiruko tugomba kubaka iki gihugu cyashenywe n'ababyeyi bacu kucyubaka rero ni uko twe nk'urubyiruko tugomba kwifatanya n'abo ngabo bahemukiwe tukakizamura neza mpamvu ntambuza ute kubana nawe cyangwa kumukunda kandi izi n'imyaka yose twamaze twigana ntitwasangiraga Mwema mwari kamubwira kamwigisha kamwigisha witumira guco ngo ugende kamwigisha uyu munsi ni byiza ko uhindura imyumvire nawe gahindura sibyo tukaba abanyarwanda bunze ubumwe sibyo genda ibyara moko byavuyeho tukagira ubumwe buzira mbereka rwose ndakwinginze n'undi munsi uramura uzamusaba imbabazi ko njyewe twaje kwiyemeza ku bantu ndetse na invitation yo mu minsi ijana ndaza nkamuberekana papa urumva ni uko adahari ubu ngubu ariko n'undi munsi uzagure papa rwose kari uriya nta n'undi nawe nemeza kubana nawe noneho ntacyo reka tugende tujye kumusaba imbabazi rubyiruko bagenzi bawe turwanye umuntu uwo ari we wese watuzaniraho amacakubiri kabone niyo yaba ari umubyeyi wawe ni byiza ko tumuhakanira kure tukibaca u rwanda twifuza dushingiye ku mateka y'ibyabaye dukwiye kubabarira buri wese waduhemukiye bityo twiye gukira u rwanda babyeyi si byiza kubera amacakubiri mu bakiri bato ahubwo tubatoze umuco w'amahoro n'ubumwe n'ubwiyunge
Murakoze.